Muraho neza abakunzi bacu, murakaza neza kuri iyi channel yacu. Uyu munsi tugiye kubagezaho amakuru mashya ko avugwa cyane ku muhanzi Bruce Melody, umwe mu nkingi zikomeye z'umuziki nyarwanda. Hari ibimaze iminsi bivugisha benshi ku mishinga ye mishya. Reka tubirebe hamwe kuri iyi YouTube channel. Ese Bruce Melody ni muntu ki? Ese ibihe bimumerewe gute? Nibyo tugiye kunyura muri make. Amakuru aturuka hafi ya Bruce Melody agaragaza ko uyu muhanzi ari mu myiteguro y'umushinga mushya. Ni umushinga witezweho byinshi. Ku mbuga nkoranyambaga ze aherutse gushyiraho ubutumwa bwatumye abafana benshi bibaza niba hari indirimbo cyangwa alubumu nshya iri hafi gusohoka. Bruce Melody kandi aherutse kugaragara mu bikorwa bitandukanye by'imyidagaduro, aho yakiriwe neza cyane n'abafana be. Abenshi bavuga ko akomeje kwitwara neza no gukomeza kuba ku isonga mu muziki nyarwanda. Nubwo hari amagambo abafana be bagenda bavuga agenda atandukanye mu mibanire ye n'abandi bahanzi, nta kintu kigaragazwa ku mugaragaro. Icyo twabemeza ni uko Bruce Melody akomeje kwibanda ku muziki no gutanga ibyishimo ku bafana be. Gusa twibukiranye muri make, Bruce Melody nyuma y'uko akoranye indirimbo na Diamond na Brown Joel bita Popomo, ubu yafashe rutemikirere ajya kuyimenyekanisha ku mugabane w'i Burayi. Ni indirimbo iri gukundwa n'abatari bake, aho ku rubuga rwa YouTube imaze kurebwa na 4,500,000. Indirimbo iri kumva cyane kuri Spotify imaze kurebwa n'230,000. Ni indirimbo nziza cyane. Gusa dukomeje ikiganiro cyacu, manze ukore subscribe, like, share and comment, ubundi dukomeze tubane. Dusuye ku mbuga nkoranyambaga, abafana benshi bavuga ko biteguye kwakira umushinga wa Bruce Melody, bakemeza ko icyo ashyize hanze kiba gifite umwimerere kandi tugomba kugikurikira nk'umuhanzi mukuru mu Rwanda. Ngayo nguko amakuru twari tubazaniye kuri Bruce Melody. Niba wakunze iki kiganiro, kanda subscribe, duhe like, unadusangize comment, tubwire icyo utekereza kuri Bruce Melody n'umuziki we. Turi kumwe mu biganiro bikurikira. Jenny John P Artist, bye bye, hasta la vista. John P 250.